Reba imodoka kugira ngo ive. Ubwo se hari iri kujya hiva hiva? Yarimo kuza nyine. Ubwo se amaferi yari yacitse? Ni feri. Yebaba, yebaba, mbega nawe. Yari yaharenze. Yari kubaburanyamo nyine. Utari kwirebera, ariko ubwo yageze hano n'ubundi ngo yazimye, ariko yabuze feri bafatiyeho byatanze. Tangira utwibwira amazina yawe. Yitwa Kagorora Alphonse. Kagorora Alphonse. Ni wowe ukoze impanuka, bigenze bite kugira ngo wisange waguye muri kiriya kiraro? Kuvuga ngo imodoka nayikuye hirya hariya ahantu duparika hariya iraza, nari nyizanye hano ku gipangu kiri hano haruguru aho nyiriza nyine. Ubwo nkikata ruguru iriya haramanuka mbura feri, ndwana nayo mfata feri biranga, ndwanye nayo kuko mpura n'umumotari hariya ndamukatira mbona biranga. Noneho ngeze hano ku muhanda mutoya, bifashe ku kiraro nyine, bivuye mu mazi kuriya. Wari urimo wenyine? Hari umwana twari turi kumwe, bamujyanye kwa muganga. Weho wakomeretse bingana iki? We yakomeretse bingana iki? Nawe yakomeretse ku munwa hano na hano ku matama. Imodoka hari ikibazo kindi yari isanzwe Nta ifite? kindi kibazo yari ifite. N'ejo bundi nari navuye kuyikoresha, mbona nta kibazo kindi ifite. Na nimugoroba twayigiyemo, tugenda tumanuka hariya hose nta feri irimo, ariko noneho niho ubwo bimbayeho nyine. Ni imodoka yo mu buhe bwoko? Wari uyimana igihe kingana iki? Imodoka mu bwoko bwa Carina F. Wari uyimaranye igihe kingana iki? Imaranye hafi ukwezi n'igice. Waba wari ufite ubwishingizi wenda, ku buryo ufite icyizere ko hari icyo buza kugufasha? Ubwishingizi bwo muri Sanlam. Na contrôle izarangira mu kwezi kwa munani, ariko nziyonewe mu kwa munani ejo bundi. Uretse wenda uwo mwana wakomeretse, we nta handi wakomeretse? Nanjye nakomeretse ku kaboko nyine, ariko. Urakoze cyane. Ahubwo niyicare hamwe, niyicare hamwe. Muzamure yicare hejuru. Yacomotse feri ruguru, yamanutse igorera. Amazina yawe? Amazina yanjye nitwa Tuyirame Emmanuel. Uyu mupapa yitwa Papa Simbi, yari amanutse aje guparika hariya mu gipangu ahomba. Imodoka niho asanzwe ayiparika, kuko ubusanzwe niho aparika, ariko yari aduhamagaye avuga ngo agiye kuza mu gipangu tumukingurire. Rero mu kuza yamanutse, ibyo ari byo byose kubera ko imodoka yiwe isa naho yari ikoze yabuze feri. Ibuze feri rero niko kumanuka, twumva agasaku hanze, duhita twurira igipangu, tubona ni Papa Simbi umanutse. Imodoka rero niko kumanuka zigzag, iraza rero niko kugonga iriya bordure, ihita yiroha mu mugina. Noneho imodoka igenda kuriya, ariko kubw'amahirwe nta muntu upfuye, n'umwana avuyemo nubwo yakomeretse, ariko ntabwo yapfuye. Imana yari ihabaye, ariko yari yapfuye kuko byari bikomeye. Umwana yakomeretse bingana gute? Yakomeretse cyane kuko, ariko ntabwo bikabije, twabonye yavuye amaraso hano mu kanwa n'akaboko gake, ariko ntabwo ari ibintu bikomeye cyane. Ni kubw'amahirwe umwana we yabanje agwa mu mazi, nuko byagenze. Hanyuma wenda ubwo uriya mugabo ntiyaba yari yafashe ku gacupa, cyane ko ejo byari kuri Oya, Bonane? uriya ni umurokore, nta nubwo ibintu by'inzoga ajya abinywaho rwose. Ni umurokore, asengera no muri ADEPR, nta inzoga ajya anywaho, ndamuzi cyane. N'imodoka iparika hariya mu gipangu iwacu. Mwe murakeka ko impanuka yatewe n'iki? Impanuka icyabiteye rwose ni umwaku. Uyu muhanda ni mubi cyane, ibyo birazwi. Ntabwo hano ntihajya habura umuntu uhagwa, yaba moto yaba iki. Kano gahanda ni kabi cyane. Buri munsi ntabwo bujya bwira ntabonye umuntu n'umwe uhagwa, yaba umumotari cyangwa se n'imodoka zananiwe kuhagenda. Uriya muhanda ni mubi cyane. Murasaba ubuyobozi ko bwakora iki nimba buri gihe hano habera impanuka? Icyo tubasaba cy'ibanze ni ugukora uyu muhanda, kuko uteje ikibazo. Urugero nk'iyo imvura yaguye, si rimwe si kabiri ngenda hatuye, urumva n'ahantu mpora buri munsi ngiye mpora negura abamotari cyane cyane, hazapfira n'abantu benshi ahubwo nihatagira igikorwa. Umuhanda ujya kwa Rugamba umeze nabi cyane. Urakoze cyane. Sawa, murakoze. Yego, yayigize ubwato. Moteri yo iracyari nzima ariko birasaba kuyishyira mu mazi kuko ushyizemo kontaki utaca idapfa ariko Ibyangombwa byari bihejwe muri kapu. Dore hano yinjiye yakoze hano agaruka mu muhanda ariko biba byose bakozeho hariya reba imodoka na hariya yamanutse hariya. Kwa muganga ntabwo. Abantu bawe rwose ahantu bigaragara ko Ntabwo wabonye. Najya kwa muganga. Umutima wikanga. Najya kwa muganga. Akorera imodoka kugira ngo ive ubwo se yari iri kujya hirya hino. Yarimo kuza nyine. Ubwo se amaferi yari yacitse. Ni feri. Yebaba mbega Yari yaharenze. Yari kubaburanyamo nyine. Utari kwirebera ariko ubwo yageze hano n'ubundi ngo yazimye ariko yabuze feri bafatiyeho byatanje.